wese nta kurenga dakika 10. Yes. Bacaga umugani ngo umugeni ni uwa mbere. Nitwa Abdiraje Sam kandi nasomeye mu ishuri rya Seseme Primary, mbanje gusomera Star School Kambara, ndangije nje gusoma Kisoro PTC vayo nja kwigisha Seseme na Mubuga Primary School kubaye master. Nyuma yaho nagiye kwengeza gusomera Chambogo University, ndangiza nje gusoma Igana Matters University Ngozi. Nabaye meya w'itawuni, mu gihe cyane ndi meya kwa Mwandoye. Hari ibintu byinshi twakoze muri tawuni, muri village ya Nyaruyaga. Uyu muhanda muri kureba nka Chorodi komeza no kumudege ninje wakoze. Turaza dukora undi muhanda uri kuja kuva ku mudege kugera mu Rasaniro. Tujane y'amazi. Nyuma yaho mu gihe cyane meya twajanye twubatse amavuriro. Irya mbere ni irya Zindohere Senatu, twubatse Umutare bune. Agatare ka mbere ni New Market, aka kabiri New Park, aka gatatu ni Old Market, aka kane ni Rusiza Market. Twakoze neza mezi kandi twarayiboneje, twaje Misarane mu paka re Misarane yindi sana nabi cyane yabadaga amabiba kacana mu Market. Amazi twaraje dukora imihanda itandukanye mu municipality, imihanda myinshi. Nashizo za tournament z'urubyiruko hafi warizi zose. Ndaza ko nageze mu parlamenti umaze kundora 2016, tuzana amazi mu gura musozi muremure yagishegera Nyagashinge twubaka natanga nini cyane. Tuzana amashanyarazi mu Kinde, tuzana amashanyarazi zirahite ku Kamisa. Ibyo byose nabikoze kwa narusabye mu parlamenti ndi kuvugira. Turaza tugaba ibitabo mu mashuri yose ya primary. Hafi buri tamu twatanga ibitabo kutangira ku nasere kugera ku P7 hamwe n'amakaramu. Nta mubyeyi bagura ibitabo cyo gihe. Abana bakoraga neza bashigaga bangije P7 babonye fast kuri nabahereza imifariso. Ndongera murabizi ko twagize ikibazo cya corona ngaha, ndaza ngabagahunga buri rugo. Twarakariyeho narebo kari kaboneye, kari karyoshe twarakariye. Twarakariye twarapromise billion 27 mu parlamenti tuzi ngo kagere kubakwa
niho bavuye mu parlamenti, uwagiye mu parlamenti ntayigeze abikurikirana. Murabizi twari dufite ikibazo cy'umusoro ngaha wa mobile, bashaka gisana kusimu waburi kuzitsindika nakonya kuzikura baka gucaje mu rundi ebyiri, ngeze mu parliament ndagihakanya turakikivanaho. Murabizi tumushaka ruru, ariko nenda kubasaba n'abari gushikira member parliament urimo azababwira icyo yigeze akora member parliament urimo twashizemo. Mubamenye umugomba parliament umwanya kitano none simenya kitano baje unamwari kwabo. Turabazi twarabamenye nta twabatoraniye uho tuzatora mwibesho sambo. Twubatse mfite institution iri Kisoro Municipal Vocational Training Institute iri gutraining itinyu programu yo kubakira abantu amazu yabo nta gushashishiriza kubaka wego no kugura materials gusa bakaza bakakubakira. Wenda kuzana amashanyarazi mu mazu yanyu ntakora gushashishiriza leta. Abanjinazi bacu barangije bazabifashamo bagukorere. Twenda gushiraho ni muramuka mundo ejo bundi iminsi 17 ndiko basaba karoni abona, ariko twenda kugira ngo dukore icyambere twenda gufasha urubyiruko kubashira mu zako tubashira amashini yanga. Twatwarashize sende za PPM. Izo sende nenda kugira ngo tuzazanye zive ku miliyoni 100 zibe miliyoni 200 kugira ngo mumaze muhone. Aburubyiruko mwabona gisende mu bundi haziri kuza neza zaza twita ngo ni YLP hamwe n'abagore uwepu. Izo sende natwe na kuzigaruza mu parliament bazabafashe. Za factories za nurses kuja mu badafite imirimo babona imirimo hangaro. Uruwa mbere honarebo tuguri inyuma twese abantu banyaruyaga tuguri inyuma banyamirimo twese wenda kugira ngo tuzunguze igiti babahereze amashini mugarye. Kuzunguza mama ya chini babahereze muzaza gutara muganga muza gutora